nyine ngiye mba numva nanababaye ubajwe n'iki urida dutangiye watangiye kandi rero itume wenda nitwaguhinga amana oya mani nukuri nge nukuri imana ishyiremo imiyaga pe gute mana abakire babayeho neza sinkubeshye ku rwego mpuzamahanga abakire bajya muri restaurant bashaka abakire barya neza kire mbere ibintu bashaka ugasanga turi kubwigira kwandika igiti ngo cyawisa ngo n'igiti ngo kwa metero ngo cy'atanu turi kubwigiza nawe atumereye nabi inkakari ziri kurya ibintu mani bya danje ngimfafunga ibiki ibintu byinshi ahantu heza ejo nanyweye kokuteri ngo ya 15 nkwebyiri ngo zibumbe 30 numvisha amara mvuyemo ubuse niyo bayama mu ntoki baza mani twikora ikigara ko giye ngo ngiye mba numva nyine ingagari pe ingagari zizajya no mu ijuru uziko twatari ikiganiro reka nitsuriza abantu amaganya mfite ngimana abantu bose bagira ingagari oya nuko imana nishyire bimiyaga pe abantu byibuze umuntu ajya apfa yarabaye hingagari mani sinkubeshye ngewe imana byibuze umuntu ajya apfa iherezo rye rige rirangire ko nawe yarabaye hingagari yumva ukuntu biryoha mu byukuri nkanje wenda imana nizajya ko nibona ngiye kubwegeka ikabona igiye ku mpano zikamanikisha keci izamba bari mbanze ngafate nanjye nikarage urukumva nje njyano hose nshaka ndyibyana byose nshaka muri ibintu byose nshaka urukumva nje ndyama bancima kuri touch banywara no kuri convention urukumva ngira convention hako umbono urukumva mani nukuri umuntu byibuze ajya apfa yarabaye ingagari mana we mbega ubuzima we ku buzima bw'ingagari we ariko ingagari rero zaragutumezera gusuzugura umvura babaye wenge hari umusinge ingagari zitanumira buri genge ndumirwa mani nge buri gihe bundi nyempora numiwe kavuga ko se none nanjye bigatuma nigira nk'abajya ngo nabaye ingagari wahora niki ubu ngubu ko naheruka kwikoza moto mbaribaza se umunsi nk'ingagari yankatiye imana isigaye ngenda kuri moto nkumva ni ibidanje nkabwira moto nkuga babarira cyane rwose lift yarakuryohanye niba hari ikintu cya mbere kiryoha ni lift uzi ukuntu bugenda umeze ahubwo nk'ari wowe ngagari no jamaro yambonye ahitanuka ngo yambonye ngo nafunze isambusa ngo muri kebo y'abandi nukuri imana yo mu ijuru cyakoze imodoka pe kuko ngeyo ndi mu modoka y'abandi mba numva wagira ngo bashaka kugenda nsuza abaturage gutya kandi batananyitayeho ndakubwiza ukuri ko nta mukiri utazajya mu ijuru simbivugira aha ngaha sugira ngo ndukubeshya mani ingagari zigira umutima mwiza ingagari nta bibazo ariko urasanga umurubebe turirwa tugigirana ndamubwira ngo peti imitsingi iri 700 ngo nahenze ngo ni nkatuze nakatura sisa nga handi na 5 ingagari mugiza wanayipfunyikira ukabibwa ati peti imitsingi ni impumbi mani ukabona nari ikintu biyibwiye muri alimentation yawe yanjye mani urumva ngigizanya na mana yo mwisho ubwo rero shori nuko nguko yatangiye shimire mwese mukomeza kubana natwe umunsi ko ariko biriya baganyufite none ngo lift yaramuryohanye ariko mbere yuko tuvugisha kuri lift nubwo iryoha ni nuburozi mani nuburozi kandi umenyera nabi akamenyero ari kabi nk'ubu ngiye mbere nimenyereye bike ubu none wahora niki ko motara sigaye ngo kujya mu mujyi ankuye mu rugo ngo narindwi unako ngo ndamuhamagara 8 abanza kumbwira ngo ni impumbi nkamubwira umva bro winsakuriza akabara ahanuje ngo basi ntamugana imani narindwi ngo yabana ngo rashyiraho igiceri nkabadambwiye ngo yango nari ko tugende none yesho undi naragoswe njya kuri moto ntavuganye n'umumotari uzangejejeyo yahise anyaka impumbi mani ndeba nyine ukuntu nanjye nje kureba ingagare mana nayo mwe namwe kumva mubwira ukuri mu motari we ugize amahirwe kuba ngewe hari imbere hari abantu bari bunyumve hayo nari kuguha ibaze imana kubingagari biraryo nta nubwo ingagari bwira umumotari ngo nguranwara yangaya yo ijya kuri moto yangize kabwa ati ndakwishyura ngahe mani ndakubwiza ukuri ko kubingagari ni ibintu byiza ahubwo ingagari tuvugisha kuri reba kurusa reba drip buhagaze kuko uboneye gucirikanya n'umumotari umubwira ngo katuraho desa ngira
ndakubwiza ukuri ko ubu mayibobo buvamo ariko nibukuvamo ndakurahirira ukuri yuko ngo hoke uzira n'ahantu nzi ngo bagendera 3 ukanza no ngo 4 hacu wambaye naye nyine rabimbwira ngakose mwana ngo reba ukuntu usambwa webye konsa birakureba ku buryo ujya kumwa ngo ndongeraga akajana ntago byavamo ingagara ahantu umuntu suzi kari ingagari yitwara yirisha no sagiye sokera no se ibintu byiza byose man ingagari kandi usanga ingagari zifite umutima mwiza man urazigura ugasanga ziri kwisekera yewe akumana ubona nanjye nameze nk'ingagari ngagari biseka gute nk'iyo uri muri nk'iri biko iri kwishima no kuri confession mani je ni kudiriraga ni kuri mani je nkundinga mani kayibwira se no se kubona nge nakubiswe nko ya petit yewe petit ariko ndakuze petit akose shamwa abana nke ibaze shaka ko umuntu nganye muri ko gitango we petit shanda yireba nkavuga nakusuma nanjye ziyongeze mu rugo wanamera ku mukozi w'imbwa ati we sha petit neza kare nijikira undi nagira ngo we petit ni kandi kiragisekeje ni wakopfora kuko ubugiye kumwera ubu ngo iki oya usibye ko wenda ngiye akubuma ibobo kagaruka ahita mbwana akosuga nkayo angagare nkubwo ko ibyo ni iki buyigira naye ngashaka mani nge ndakubwiza kuri ko ngiye mfite agacumi kanje kadafite ibibazo irene ndakurahira kuri ko nawe waba ugenda muri barabasi uzubugagare nanjye mba nibitseho confidence zirarya wakintu hari ahantu ngera kujya kuri tori nitunda sangagare ko telefone nzira fipi man gahita mereza na security senyisa munda hari kunya mvugane nari namusigira amatano kujya ani ndapfuye ariko nyine agahita abona ko ari ngengagari ejo bundi nagiye muri banke nyine bamfasha agaserivisi noneho agaserivisi bamfashije ngiye gufotoza nyine ngo nari ngiye nyine gufotoza iranga muntu nyine noneho rero barambwira ngo nukujya hanze umusekirite nyine niba yarambonye akavuga ati reka mwatomwe ati se ngufashe ndambwa nari bimfasha ako ndeba base ubu yanditse nkigirayo ko n'ubundi namfashe simusigira ibicare vuga ngo ni iki none ubona rero hari ahantu ugera ugasanga ari n'umuntu ukuzi man natoye ubuceri bwanjye buke mfata impumbi nari nawanje kubura umuntu mvunjira mfite kibiri ravuga nta kibiri namu nta kibiri namu wana ndemera miga umuntu mvunjira aho ngaho cha kumvunjiriza sexa ndamubura arangati nye mfite izigihumbi ako nanjye kuyamuha arayavanye ngane aho n'umuyaga ndangani wakoze kumfasha wanje ingumana ngo DJ Brian wako DJ nagiye no wewe ati wimamagara imumbi yaje wimamagara baye nagiye mubwira ngo nakene imbwa nari nk'akantu nageze hanze manzanenga ndapfuye we igihumbi cyanjye walayi nese umuntu muri banki wamukubita ibice ni wamukubita ubudeni ibintu mwise ngo by'abana mu makire bizabakora oya nyine ariko rero nabyo birarya bituma byibuze usangira n'ingagari n'agatoroma ariko ndakubwira kuri mani ibi bintu rero nabyo byagukoze wabihinduka uvuga uti nyine umwana wo mu bakene bikamenya ntago byavamo nese ubu ngubu ninde muntu wundi ujya muri banki bakamuha serivisi yo kumufotora agataga impumbi bro unono ureke none ingagari ziba zigiye birarenze se gusigara ndira ariko byibuze bavuga ati ubu none nabona iki kiganiro navuga ati naramwishe yewe none kweli bigavuzanye batumye nanakora introduction reka nitsuhurisha abantu ngira ngo niko twabakiriye aho muri mwese ndi kumwe na Rwanda Forensic Laboratory ipima amati and test hari ya Kacyiru kuri polisi rwose 4-6 nimero zabo ampamagaraho bikagenda neza ikindi kandi nkuranya website itanga ubumenyi bwinshi bwo gukorera ibice nk'ibi ngibi Brian yavuga ukajya wishyura kabiri nta kibazo ufite dore jya kuri wa@abasterling.com ndanayandikaho hasi ikwereka uburyo bakwigisha gukora online business bikagenda neza nimba ukeneye akazi nyamuneka cyaho ngaho kuri murandasi bakwigisha uburyo bakorera amafaranga mu buryo bwihuse bitanakugoye
ikindi of course ni Samsung 250 bafite n'ama iPhone ama original cyane ndetse n'ama Samsung hano muri Kesiti umuryango 17 ruguru yaho muri Grand Passion Plaza ndetse bakaba bari no muri Gisimenti urenze kwa Rando gatoya 088 31 6 ka 6 8 9 rimwe nimero yabo bundi bikagenda neza cyane nakariye kukagura byarakuyameye ko ngiye nta kibazo cy'imodoka ariko mfite lift yaragutokanye oya sinakuvuga ngo lift yaranokanye ubundi se reka nkubaze abamodoka yese ujye mbona mahari nimwe ufite isa nk'izo njye ngendamo oya mbabara ubibwira abantu utazanansebye ejo nari mu mubenzi ejo mba ndi mu karava yo nari mu karava mba ndi muri kabarabasi zingaga oya arantu bihuriye naryabatirya ntushimira Imana mwana ngereka kugiza ukuri ubu nge numva reka ngize ukuri nta n'ubundi buzima bundi burenze nkeneye ubu ngubu bro niba ari umuntu wa mbere ubayeho neza mwarakomaruka by'ubushye abaye ariko mwana wese tuvuge ibintu dusubira ibindi betse ibyo tubaza kubigarukaho ubu ngiye nsigaye mfite ikibazo mbabare nawe umbwire hari abakobwa ngiye dusigaye duhura bari babyibushye bafite ibibuno mana umugahura uwo mukobwa twika ubu mugahura noneho yaranyunyutse usemana barwaye sida se regime mwana wajya umusirimu koko buriya byo kubyimba wagiye muri siporo reka nkubwize ukuri nibiri yari regime nta niyo nzajyaho regime ikunyunyura ugasigara ku mutwe nizo taye zigezweho ntago zirataye zigezweho urabona minsi w'ikigiga witwa wowe urabona mu minsi w'ikigiga mani bari abana niko barakuze buretse gatoya abananutse n'ubundi amafoto yabo turazibona ngeri gukubwira umukobwa mani ubyibushye uteye neza ufite umubuno noneho ngo baje undi ari umuntu amwe ngo ni ibintu basigaye banywa ariko n'ibyo bintu ntago bibananura nyine ngo wenda bibasigire n'akabuno ngo ni gute sho ngo bananuka gute mani Rene none si ubu ngubu nkuri yanjye ndamuzi pe ntago twamvuga ko abantu baranamuzi usuno no yanyunyujwe n'ikimana mani ibintu ngiye birambabaza pe abana barwaye amasida sida azirabishe kubera kurongorana n'agakingirizo man abana baranduye abana barongoraniraho barara barongorana ivumbi rigatumukira muri Kigali Irene birababaje bajya kunuka bikagenda gute man Irene byihorera manje birambabaza pe kuba waruzi umukobwa afite ikibuno kigera hariya mukongera gura yaranyunyutse ahubwo nawe yakubona kandi none ngiye twarahuraga ndi imbeba mwahora ngo ngumana ngo kuri gikotoro yanjye nisiga ya 2500 urikumva we none abakubitaho na yamavuta y'ibidanje ngo none ngo ara amavuta ngo yitwa ngo za Kiprisi ngagura ngo za 40 uri kumva ariko reka ugasanga hano hari umutsuvana ugenda neza ugakora ku mutima we ni wagure amavuta wagura udutsinye aho kugira ngo ngura amavuta y'45 najya mu kabari bakanyinikamo ngataha ntazi n'izina ryanjye mani ngereka ngwiza ukuri sureba kugira gucakura umuturage buriya amavuta y'umukobwa ngo nese bro reka none ngutere story usanga yisiga amavuta y'45 njye wisiga ya 250 bro urabona ngiye sa nabi Rene ndasa nabi ntabwo usa nabi ubu se nkubwira amaninja uri kumva mana yirirwa neza yitera utwo tuntu tw'ibidanje kandi tutanasamana kandi nisiga ya 250 no yari igashira none kugira ngo ugura amavuta y'40 wabigenza gute aho kujya ngiye ngura amavuta y'45 ngo ngiye kwisiga ngo isura ngo sinzi ngo nakuraho ngo duki ngewe nasaba borerwa bakakira ahantu bakanyinika n'izina nkaryibagirwa amenya ko nanyweye ikise man ngereka nkubwiza ukuri none man birababaje ariko ngiye birababaje ubwiza ni igishoro cy'umukobwa none sonye ndasa nabi ako reka nkubaze ubu nge ndasa nabi cyangwa no kuri kumara nambaye ipana urasa no mwana po naga ari zimwe uko byagenda kose umasha koresha abakobwa bangaye ibiganiro wenda tuvuga abo icano yawe yabonye tubavuge none nanjye turebe none iribaza ko ngiye mba ndikora nonsa neza ndi kwirebera muri film wallahi bambwire
neza mwana abakobwa arabahenda basubire ne arahenda nyine kubera iki uretse nyine mbigusobanurire icyambere gushaka kwihindura uruhu ngo ari igikara w'inzobe uwari igikara abinzobe n'uwari inzobe mu gake abemo inzobe kenshi abumweru koko ayage uri kumva no tubireke ibaze none nanjye ayo mavuta nyikubiseho nasa gute ibaze ngize ubushobozi butuma nyangura ayo mavuta ahindura agura 145 ntiwayagura kwizina ngiye nakubeshya na telefone ngiye nahitaye ukama ibiceri ngo ngiye kugura indi nayo nagura se nkubeshye ni mpaka umuntu ayikuzaniye ayime mu ntoki mpaka guhayemo kata ni icyo akoze Imana irarinda banza fone zirenze batazibandagaza iyi nyimaranye iminsi Irene ibaze none nta screen protector ariko sindanayikubita hasi ese ubwagera ngo umuntu yagoye akaduha telefone azagwe nakaduha screen protector urumva nayo screen protector ni kibiri ntago yo wabyumva akusha none Irene ndayishyiraho none igura none akujyanzaho uri burusha abantu oyasha ntawe ndi bugore iyo ndayigurira ariko wumve ngo nabwo none ko wabikuntu umuntekeje uragenda ukagura ikigurunete gihenze ukagura igiceni gihenze ukagura isaha ihenze izi ni gift dore uyu ni kapobiri uyu ni musaza wanjye mumenye rero burana isa ndwara mu ndingagari nari ifite ikibazo cy'amenyo nyine ingagari nyine icyo giramvugisha yumva nago meze fresh namwanjye amenyo yanjye amereye fo kandi bambwe ko bagomba kunyambika amapare kandi amapare yarahenda byatanje ingagari ati se nangaye mubwira umufungo ingagari ati shati ntaribi muri no minsi ngiye mfite akazi kenshi nimuguka tuzabivugana ntaribi nabigufasha mari numvisha umufungo namubwiye ndavuga ni umufunga wumaye life yahinduka uzingagari niba yaravuze ati Marine rero nayo ingubita ubufungo izawe nari kwemera nkajya gushyiramo byiza kandi ndibadomekaho dagaza nkamurengeza ewana yaraje iramfata na kebo yayiranjyana ingezayo irambwira ati jewe ndakujyana ku muganga ujye ubinywera ati kwako n'abana be nyira afitemo abana babiri bafite amapare aranjyana man yishyura umufungo bakizamo amapare ndi kureba umuganga ndi hejuru koko miyango isifunga itahira kuko n'ubundi amenyo yake nubwo rwose arwaye ko nta kibazo yari ngadishyiramo iby'amaki nyamuneka ungarurire na mani wamani babiteye ubwoba kugira ngo byumve nk'izo za pare bafite mu menyo uzagura nk'iki man n'akabanza karimo wenda iby'ibibanza byo ntabwo ariko sinkubeshye muri iza pareye nshobora gusinda nk'amezi nk'atanu none urandetsa imbere burarirwa narayunguye naranayikijije ako wamugane nk'ukuntu uri kuvuga mitsingi burego bazaguha akazi yo kuko yamama hashaka bakareke n'ubundi ndayikunda ntacyo bimbwiye mitsingi man nge akosha devote ufite mitsingi nkivuga ko utanayamamaza nayo namamaza ariko ngiye kangwiza ukuri nge mba ngira ngo mfashe umuvandimwe wazanye burego nawe yibonere ikofi urafasha umukire none se akoze umukire ntamufasha se turi kuzinywa ntabwo tuba turi kumererwa abakire mani babaye kubera twebwe ese ubu tutazinyweye yaba hate baguha ibiceri nyine uyamamaza banaguhembye ntibankubita umufungo noneho baba bashaka kunyica zanyicira rimwe na rizima niba bashaka gukomeza kubaho bakwihorere urajya ubivugira ubuntu oya ariko burarirwa mani burarirwa ntabwo ikeneye abantu bayamamariza burarirwa ifite umufungo mani ndamaze erega reka nkubwirize ukuri mani abakire bagezeyo wayamamaza utayamamaza n'ubundi umufungo barawufite basi bagukoreye bonasi aho ugeze hose bari baze guhera ubuntu ahubwo ahubwo ako wamugane binkubita umufungo wabo nawe nyereye ariko bababwire ngo agikandagira byibuze 10 za mbere ariko dore ngo ndiyenza nka sida nazunguruka koko abantu bakamereza n'akantu kabyemeza yuko niba mpageze batagomba no kundushya nk'ukuntu urumva hari amakampani cyangwa se NGO aba afite bon ajya ku masitasiyo umushoferi akanywera ubuntu nawe baguhe bon ujya mu kabari ubuntu
wenda niba ushaka uzashyira na condition ujye unywera ubu bari bwemere kuguye ni ubu nasiba se ibyo bigize ngo bararango nagusiba n'ugutonda ngo ugiye ku ishuri ubwo nasiba narwaye kandi narwaye aho kureka byeri nakora igikwe nkamenya ko memukiye amaniga mfuye nabi nakoreka byeri yakora ubukwe umva nyirishano wabukoze mbigusubiyemo ngo aho kugira ngo ndeke byeri nakora igikwe nkamenya ko memukiye genge nkamenya yuko ngiye gupfa birangiye ndashimira leta yogahoraho yavuze ati nta gikwe ibi bintu twarabivuze ngo tugira umunwa ngo tugira ubugambo ngo abantu ngo badashaka gukora ngo nta gikwe ngo nuko ngo nta kofi bafite nagiye mbibona rega imbeba zibaraguza uri kumva mani baza se wumve ngo rega ngo bari bose ngo birwa bivugishwa ngo nta gikwe ngo nuko ngo nta biceri baba bafite ingagari ni mufite umufungo kote zanyu nizuzuye ngari mukora igikwe mbisubiyemo nta gikwe gihari n'abakoze igikwe icyo nzi hari igengo yanjye mani mani ubu n'abakoze igikwe mani gisigaye kibashabuka noneho igikwe byaranze Irene byaranze se tu ko wishimiye ibintu Imana itishimira ariko Imana ninde Bibiliya yanditsemo ngo ubukwe bw'ubahwe na bose uretse gato Imana ninde wowe Imana urayizi Imana iri muri twe Imana iri muri wowe Imana iri muri nje urukumva ega nkambwira ibintu by'Imana ntukazayishaka kubivanga mu bintu ngo bivangitiranye iyi Imana ibona icyo gikwe kiraba none se abantu bongera gutandukana bapfuye kutumvikana kubwiye mpamvu umufungo Satani umva anawara hararakora kandi umva niyo mpamvu twese tuzajya mu ijuru azimisi mbona barakishijwe upost ngo turirimbo ngewe nkunda indirimbo za gospel nkunda no mu rugo ngewe umwanya munini mu mara ndi kumva indirimbo za gospel kuko zinduhura mu mutima erega mani sinkube uzi ikintu ndusha abandi ukumbona afite ikintu bita amahoro iyo mu mutima niyo mpamvu nanywa nasinda ntagenda mu mutima wanjye nduzuye murana amahoro abandi baba badafite usanga ingagari ifite umufunga ariko do irayingaramye ngo none ejo bundi nanjye nakoze agashya warangora konyage ingagari zibayeho neza we mba ndasohotse mu gipangu mbwira umukozi wawe ndamubwira ninkirira agatebe hariya muri jaride yanjye yarapfutse byaranze kusemana ibintu by'ingagari n'agatebe n'akameza nzana konyage nyitereka imbere yanjye n'akarahuri ndavuga noneho rero ubu ngubu reka nanjye nk'ingagari nsoke nitekerezeho nicara hanze wana n'akarahuri nkazajya nyine yigisha nyine nk'ingagari negama nko ka konyage imibirandyaze ngo niyigize ingagari ubwo rero nabibonye muri filime ngo nsange ingagari yisohokeye hanze yicaye yonyine ipangu by'abakire nta n'imibibamo noneho ahomba rero noneho iki yizikize erega imibu nayo igomba kwidagadura zidagadura ryari itanyidagadura hose ariko ntera y'imiyiki imana nteramiye ubakire buri abafite ipangu bateramo imiti ku buryo imiti bireba nyine kandi nanjye ngo nigize ingagara ese ndi ingagara original mani nkaka konyage binarangira nsinze ingagara urumva rozana nubwo zinasinda izumvishe ziyaza kuryama narasinze ndara imbeho ya saa 9 inkora amakazi ndabyuka ndavuga n'ibintu ndabona agafoto namba bari hanagashakaze kugashyiramo kuri go hano hasi bakarebe ngo wagangitse uraye hanze rero twari ninge na Jean Marie twari twagiye kwigangikira nyine ariko buretse gato n'ubwo ingagari nazo zijya ngo mu majaride n'iki buriya natwe rwose twashyushye turi mu nzu hashyushye turangije tujya hanze tujya kurambura umufuka tujya kwitereraho ingangi mwaraye hanze twari hanze ku mifuka kugira ngo kugira nyine mani ni hanze haba hakonje twumva akayaga
izindi zo ziri ku masi social kuri level zacu buriya waraye hanze ku ngangi ntago wabonye ifoto se nabonye na microgen yifubisa nome yashyizemo aka microgen menya arabaye imbobo kuko yuzuye niyo mpamvu ari iniga yanjye kubuka gucisha kuri ariko njye na n'ubu byaranze sinkubeshye iyo ndani mbe yinyisha nta mpira mfite ewana mpita ngacishamo naka ngacishamo ubundi mwimerera guse kanyuramo ko wabye kanyuramo bro kanyuramo ngwake ku buryo imbeho yanyica ngewe ngacishamo akakabogora ubwo se ngushanga ngacishemo ntago ncishijemo ariko nagacishamo byarakokamye iyi mbe kwishunyiza amaboko mu mupira ugahita wifuza mana we nibutse n'undi mukobwa none ejo undi mana we nibutse n'undi anje mu mutwe Top Chief urahazi uwo mukobwa kera ngo yajya gasokera za Top Chief afite imbwa y'ikibuno kivanga kigakorara kwa urudado ejo bundi twarahuye utungutu twarajogotse yarazanye ibiheri ubutako bumeze nk'inuza akashaka umukobwa nawe udafite ikibuno babiteye ubwoba mbona barihebye sha mujye mubarangira mani mujye mubarangira n'ahantu bakiraho ibintu by'ibibuno ese uragifite ngisurishuwa yuko ndi umukobwa original rikagenda wahinduye igitsina se nabimbi basha nago nahindura ngiye kuntu nteye Imana ndabishimira Imana gusa ariko mani ngenda arenze ariko sikora nago yambara stempo z'amaniga yewe niyambara ariko nibyo pe nasubiye ndanayishyira mu gakanzu gukora gym byarananiye kureka byeri byarananiye n'akanzu iyi ndigi bicu ndakurera kuko nta n'uwama mwaramu neza man njewe neye neza man ntago mese nk'isi nsana tata urayibonye icanga uriya mwana arafite sumuzi umuzangana kuriya mwana yaranyunyutse none nta nubwo arukunanuka baranyunyuka mani babana babiri kwikwi ayiswe ni barutureje imana yuko iyi miti ngo banywa ni ibintu bigenda bikagomamo ugasanga umukobwa muri kumwe aranuka mu gitsina no hano uvuze ko ari habiri ntacyo mvuze ariko mvuze mu gitsina kandi mu gitsina ni imvugo nyarwanda ntago mvuze ngo ni munuzi mindani man ugasanga umukobwa ni mwiza igomani ngo ni ibintu banywa man ugasanga umwana ni icyuki ararenze ni icyana rwose ukibona ku ifoto ukavuga ati wallahi ukavugishwa uri kumva ariko yakugira imbere akirenza akaguru ngagiye kwicara mu modoka tayari akamera nkaho wajya ngo yapfiriyemo imbeba shimana abakobwa benshi barananuka benshi ariko Irene kawungiza kuzenguruka muri Kigali kuryamana n'abakobwa wenda barenze umwe Irene nta mukobwa urakunukira nka databusha nta abakobwa ndyamana nabo urambeshyeye isuri ikirembere ne ko nta mugore ugira Irene hari umugore ufite ndi umwana mwiza ndasenga Irene ugiye kuvuga ko ntugirongora ntugira narangiza byanga byakunda ufite ikibazo narwaye niba utagirongora nango umva ukuntu niba ari kicyambere kiryoha kibaho dore umungiye ko 6 zamanije imyaka 18 ibyo nzaheraho kandi nabyo urakora singiye sinanabikunda kuko nyine imyaka yanjye ntibinyemerera ugiye kumbaza ngo nabyaye Imana ni ngombwa ngo byare no baje no byivuga oya ngiye nyine kabivuga ndabona beza nk'umuntu ushaka kubimbazaho uri kumva wibuke yuko ushaka no gutwita umuntu atakurongoye oya bana muri piscine nibigira brag man nusungu ubu nabantu bagura inanga bakaziteramo umuntu baraziguteye se nawe we nibikureba gusa ngiye umenye yuko Irene niba utararongorana kandi Irene urarongorana pe ibyo babimenye Irene sinkubeshye Irene kandi ntago warongorana n'umukobwa umwe babiri batatu urenze umwe cyangwa babiri batatu genda vuga wowe umarabitse ntago ngo warabitse ko kurongorana si bibi ikibi no gusambana gusambana bura ni icyaha Imana yangurunuka gusambana ni icyaha Imana yangurunuka no mu mategeko 10 y'Imana arimo ngo ntugasambane gusambana ni icyaha Imana yangiki yangurunuka urukumva kurongora usambana n'umuntu
mutabyumvikanyeho komeza. gusambana ni ukuryamana n'umuntu mutabyumvikanyeho wahatirije umuntu cyangwa se muryamanye kubw'indi mpamvu irimo kuba wamwishyura cyangwa se ko wari umufitiye ideni akavuga ati nge mpituru bihwaniremo niko gusambana. ariko Irene njyewe mpuye n'umuntu ibintu biramfashe ntazi ibyo bintu rero nta n'umuntu uzana ibyo bintu biva ujya kuva ibintu biraje muri wowe ukumva nyine ibintu bimwe biri gushyuhira ahantu hamwe handi ukumva ibintu biri kwanga ukumva bimwe biri kujya mu maguru ibindi bikajya mu ntoki no mu mpeta ukumva ntabwo uzana biri guturuka ubwo ugasanga nawe muri kumwe nawe byamufashe ibyo bintu ahubwo njyewe nibyo ntarasobanukirwa ngo mbashe gusobanura. N'ibizongamubiri bibafatiye rimwe byamara no kubafata mukisanga muri mu gikorwa mukaryoherwa koko ivumbi gatumuka ugatangira ukumva wanamugabira n'isibo utaranayigeraho ugatangira ukuva mu ibintu byose uwo muntu ukamugabira shike ibintu hagashya uwo muntu ahuriye na wa muntu wagiye gukora ibintu ko akagiye kwishyura ideni ry'abandi. Niyo mpamvu avuga ngo ntabwo urasambana. Sinza none kugira unanabyemere gusambana kwanjye biri kure. Irene nina nasambana Irene sinzi ukuntu bizaba byagenze. Definisi wayikuyeho ubundi izitaye bitandukanye. Ibyo bintu se si ukuri. Nyine wabikuye hehe? Ibyo bintu kandi ariko bimeze. Gusambana se niki ngano none nawe basinko kuryamana n'umuntu mutarasezerana ngo abe umugore wawe cyangwa se umugabo wawe. Umugabo wese ndi umugore wawe ninde? Umugabo we ninde umugore wawe ninde? Amategeko yabyemeje n'Imana yarabyemeje mwaragiye gusenga. Amategeko y'igihugu. Avuga ngo iki? Avuga ngo iki? Urafasha umuntu mugende murahire babandike mu gitabo cy'irangamimerere uvuga uti ngewe runaka nemeye ko runaka ambera umugabo cyangwa se umugore babereke gatoya mukanabisinyira. Bira no kubana n'umuntu amategeko ari abajya kurahirira nayivanga mutungo cyangwa se bagasezerana umutungo muhahana nibyo barahirira. Sindabona ahantu muri ari amategeko bavuga ngo ngewe ngo Brian ngo mvuze yuko ngo ndarahiye yuko ngo ntazigera ndyamana n'undi muntu ngo namfata ngo bazamana. Reka nkubaze uwe ntago uraryamana n'umugore w'umugabo kandi ntagiye ikintu agutwara nturano turi mu kiganiro va kuri wowe amaniga yawe nta n'umwe uraryamana n'umugore w'umuntu kandi banasezeranye babana. Nyine nge ntarimo wenda amaniga yavuga ayo maniga yawe hari n'umwe bigeze bajyana kuri ribugo bajye kumufunga batamufashe. None si ibyo bintu ukugura abantu bazajya abana abandi bajye babwira n'ibyo bintu biza mu mano y'abantu bikajya no mu uziko mu mpamvu iri direct ituma habaho divorce ari uko waca inyuma yo mwashakanye akigufata ni vuba vuba. Kuki ushaka gushyukirwa undi muntu wisubiramo yego kuki bibaho? Irene ntago uri imanzi wararongoranye wenda wanarongoranye wenda n'uwo mubyemeranijweho ariko ndahamya neza yuko utateresa umukobwa ngo wenda ngo mugere igihe cyo kubana mutararongorana. Biriya bintu biba mbere yuko murongorana ni ibiki? Hari ibintu bizo kumva washyushye ubwonko ukumva watuye ukumva watogose ukumva washyushye urana naho bagwamagara ngo ngwino mu kiraka wabwire natumva nako kwanza nta nubwo bireba phone ukanda ukupa niba ushaka no kora n'umuntu gwamagara. Biriya bintu binsobanure ni ibiki? Nibizonga mu birari niko babyita nyine ubazonzwe umubiri ibyo bintu nabyumvanye yani nafande kabisa avuga ati ibyo bintu babyita ibizonga mubiri. None umwafande zirandirimbo zirimo ibizonga mubiri ni n'umwafande zirandirimbo ari gukora muri iminsi. Ngewe ikintu cyo nakubwira niba wahuye n'umuntu mukikundanira wenda nimubigira akamenyero ariko ibyo bintu bikabafata yara hano ibi bya bibiri ariko none ibyo bintu byo ngo kwifuza ni icyaha ahubwo kwifuza wabikora kumana ibyo bintu biri mu bakorino ngo abatararongorana nzarihiga ningaruka mu kiganiro nzarikwera umurongo baragufashije koko uwo ni wo mwisanzure aho ngaho ndahagera nkahasoma koko
mani rigari ibintu biruhura mu mubiri uziko mani buretse gato uziko no ariko ndakije ngo nazagize ne wazakijijwe mu buhe buryo kwerekeza byo kujya urongorana ndongorana se ndongorana nandi hari ahantu wari wasagana rongorana njyewe kandi bivuga umuntu umaze iminsi ubikora ibyo bintu bigufata kangahe mu kwezi ibyo n'igihe bigufata uri wenyine yego nese unagura arota warongoranye ese kurongorana ni ibya danjire ne ese kurongorana ni ibya danje ni ibidanje se gute yego we uzi ibintu bituma uri kumva umuntu warura aho ngaho atuje atagira imico mibi ikintu none nabonye rero kugira ngo kuri ibintu ari ibidanje none binarenze ari nabyo bintu birenze mu mubiri w'umuntu uzi ko naho waba ugiye muri proti y'akazi ugacana ukuvana ari kurongorana ntago waharenga yewe bigeze kumfata aragiye kumviriza gutera abantu isoni oya nta soni ariko twiri kwiganirira ubwo rero niviriye ahantu nyine uwo muntu nari ngiye kureba iwe hari ukuntu nyine bagabanyijemo igikuta ariko nyine kuryo yakodesheje inzu ni inzu nini noneho hirya rero amera nk'ufunga umuryango ugabanyamo aha hano na hano nkigiriyeyo ubwo umutwe tuvuganye nawe yarambwiye ko arimo araza ndimo ndakuramo inkweto ngo nzisiga aho ngaho numva rwambikanye nabaye nyine nazikoramo se ndumviriza we nkazavugana ku bantu bari mu kigo paka uwo muntu yatsanze ndaho mburaho njya aramusibira uri mu biki ndamwani ngwino naye wumve nawe ahageze tumera nk'abaje ngo harya ngo babandi ngo abantu ngo bakomeraga umwami amashyi cyari kurogorana ngo ngwita babitaga biki nabatwa nibiki ngo nabakira ngo umwami ngari kurongora ukajya munsi y'uburi ngo kaguma mukomera amashyi mushanya uko zangene kuri sinkubeshye wenda tunabiveho pe Chajo koza Bria wamo no ubwa mbere dusiganira ukandera isoni uzuko navuze ibintu ngo baza wazumbaza iki sa waburumbaza iki ubona nabo abana barimo barapfira hano ese mana naguri ko nakabana bashize none bagisekeje hari nk'amaniga abatakozwa karakana ngo nagashobora kukambara njewe nanjye nzi amaniga yanjye agera nko muri 3 yandahiriye arambwira uvanyeho n'amaniga n'abakobwa akambwira ati ngewe agakingirizo naho wakampera ubuntu ako shamani kambwiza ukuri hari abantu badatinya serie ngenda byibuka kera mama kuko mama wanje mbere yari umuganga noneho aza kudutwara ngo muri ncanda byibuka ndi igipeti byatari abo uravuga ngo story ngo nyine ngo z'abantu barwaye sida bro nukuri kw'Imana sida irari kandi sida mani yica fo nukuri sida yica nyine abantu bo basigaye barabigize ngaho kugira ngo ntwite ngo nakandura sida bro abakobwa barwaye sida muri Nigeria ibyo bintu bya uri kwigira hano wirirwa bikaraga muri karaga kabuka bazayikwanduza uri kumva none uba wigendera upfa wumye ngo wirene ngo ari mazi icyumweru mu bitaro esirene wabaye iki utakivuga usigaranye umutwe wonyine kurya ugira urutwe runini rene sinkubeshye ubu nanutse bikaranuka gutya wasigarana iyo tete yonyine mubeshye se shaka mbore kakundana mwako Bria shaka mbireke pe Imana oya nyine nuko akaratu wayirwaye wa mudage ufite umutwe mutoya irene njewe hoya niya watermelon mani none ngereka nkubwiza ukuri esho bundi nipimiye live ba mikorojeni bari ku magata ariko byagezemo hagati numva mararacitse baracutse nigira kapo ndabwana ngiye mani ngende muzima jamara rwaye se jamari yakipimisha jamari mikorojeni na aho kugira ngo yipimishe yabona uri kumutema byibuza agapfa karangira ukamwica neza ukamwica bikarangira jamari mikorojeni aho kugira ngo yipimishe ahubwo jamari dore kuko kashi dukunda kuba turi kumwe iyo ngiye kwipimisha tafata kakanukanye nipimishirijeho akagafotora akajya kubeshya abantu aketabwira cyane ati nabona ko meze neza ako sha jamari wanza ari muzima jamari nago yabarwaye sida angana kuriya ayewe sha oya kinene nago jamari anywa inzoga nyinshi kandi numva ngo umuntu urwaye sida nago nyine inzoga biranga akagera nayo kugira ngo umenye kuri muzama nuko nk'ibiyoga byinshi ukabona ntacyo baye none ngiye rureka nkubwiza ukuri kumbona ndi muri hangover n'ikibazo
mana amaraso yanjye ameze nge ndi fresh and clean yenda ukabona mana nikaraga gutya nge ndi muzima bro nge ndi mutaraga we nge niyo umuntu ankoze muganga yarampimye arajambwa atabana sujye babonamo sida cyane kandi abakobwa baranduye wedo urabonye ni sida ntago wambeshya ngo wananiwe ni Imana ifashe imodoka yaciyeho nagera umuntu umuntu wari urimo we nizere ko bitajemo we atagaragaza waba umusebeje mu buzima sebeje nde mvuze nde hari umuntu mvuze izina mbese umuntu najya aho jewe nukuri ajya abanza atekereze kuri kino kiganiro yanjye we umva nkubwiza ukuri udukingirizo none hari kuri shop nabazaniye utundi none ngo dufite ama flavors ngo ya chocolate akuki ntakazanye ubu none no kubazanira utw'abakobwa nge ndabarwanaho niyo mpamvu nawe nzajya mbona n'umuntu wanduye sida kubera gukora imibonano mpuzabitsina nta gakingirizo rwose nge ngahita mbona uri imbeba nkanajugunya nta n'amazi yo kunywa nge ntago naraducuruje waranze kuza kugura tunahendutse urano hari utw'impumbi hari utwa 5 hari n'utwa 5 none tw'ingagari kubanza none ko tuba turongo n'utuntu ngo we wana ngo kazi ka kubivuga mu dacyo Irene ku kazi kuri DJ Brian Store hari udukingirizo twa original apana bara abakobwa batarangiza vuba agakingirizo kakarinda naho gacika twa dufite ukuntu ngo dukomeyemo wana ni danger mani shaje mujye mubwiza nukuri turahendutse basi ngewe nuze kugura agakingirizo ka 5 nzajya nkaguhera kine ngiye ngukomereye impombi aho kugira ngo ngewe umanukire Kizimbabwe mana usanga ikintu usanye mbikorera ejo mutera inda akumana nibye kubwa kandi kantu nk'ubu mukobwa mugahurira muri sho uri kumva mugashyuhana mukatura mwarongorana bwacyaga bugyeka kwigisha ngo amuteye inda akizi ninja zigize ibiki wamanukiye aho ukahitubwira umutipe ngo amuteye inda umutipe nta gahunda afite mwari muri pull up muri sho uri kumva ukajya kumwegekaho mani iyo mitwaro nandi rusanga n'umukobwa no kubijana nawe bimunaniye erega ubu ngo noneho hari n'abakuramo inda zikanga kuvamo koma musosi akabyara umwana dore ngo mu muhanda Brian nkajya kuruha nanjye njya guhiga wundi wataye mu muhanda mukandushye niyo mpamvu azanye ubukingizo ukaba uri no kubukatu ngewe ndakubwiza ukuri ko uzakagura ka 5 nzamukamuhera 4 mukomereye impumbi nuza kugura ka 5 nzakaguhera 2 ubukingirizo bitera isona maniga bitera no Imana ngiye kuko ngiye ndi rasta man basi byibuze ujye umamagara umbwire ati Brian nkubita ubukingirizo nka veni wowe ubwibikire agakingirizo kaba karimo amaturu ay agapaki kamwe karimo amaturu ay 3 urukumva nubo original nge naranguye original bro ntago ari bwandi bwa turuwasa umwe bw'imbeba urukumva oya akarimo gaciritse nakimpumbi nibi namugora uzajya ukamushyiraho ngewe ajya amamagara mbwire kuko twe ku kazi dukora delivery man umbwire ati Brian nkubita staff wenda ntuzanambwira karaga kingendi rasta man umbwire ati Brian zanira staff wemere wikure vemiri zawe ugura ubukingirizo veni ububike mu rugo nago umuntu yapfa no kamenya buri mu bukarito bwiza byatana naga ari no bukingirizo mari bwa turu wasabwo ubuntu uri kumva ububike mu rugo mwikofi yawe ushyiremo akaboro kamwe ugende nuhura ni ninja ntawamenye izi ninja kandi no mani umuntu ngo urwaye sida yindi ngo yamurengereye niyo ngo ngukizemo na prudence iwana ngo harashya ihitishya ihitishya Ako kukibona batakwicira ngo bamamariza mfanye kamyo we nagari igikabyo seriye mani ngereka ngize ukuri ngo ira ngo ngwiki woya nagari iyo wambaye agakigizo ka feke ugahura n'umukobwa wanduye none arabakobwa babaranduye baranarwariyemo n'ibindi birwara bikagenda bikabiruhurirana ariko mugira ngo abakobwa nibateye nabi none we ukinjizamo ngo wambaye agakingirizo bro usanga kabaye ibipande kariho kakandi kazingiye hejuru hasi karigize
karayenga karayenga bro nimba ziwambariye burashya erega yamanega nukayabona yambaye amapantaro hari bimwe ewan bifiteho nk'ibipfuko harahiye bro harashya muri iki gihugu harashya we nuko utabizi harashya umuniga gataha agatangira ngo ndi kumva uburibwe uri kumva uburibwe naranguye udukingirizo ngo nge nturya ntushyire ku bugari ntukoze isosi wambwiye nka tukuzanira aho uri ukirinda ukabyara mani rene wiseka nge birambabaza mani biriya bacini batakugurira to urabona utamamaje yewe muri DJ Brian Store Limited imizigo warayizanye imizigo noneho ubu noneho ngiye no kubahigira utw'abakobwa niba byibuze umuhungu yagyuse niba umuhungu yagyuse n'umukobwa ntagyute urukumva ngiye kubahigira utw'abakobwa ntuzane urukumva ngo baducengezamo wadufata ngo bakaducengezamo indani dore no kubyerekana ndabyerekana se batwambara urukumva none umutipe wakaza akikorera ferizi mu rwego rwo kugira ngo mwirinde kubyaragura imbyaro zitateganijwe ubu turakireba ibibazo bya covid man no guhahira urugo biba bigoye Irene none uri kongeramo ibintu by'abana ikindi na sida none subirene niba wari kuzakurenda ugakorera leta mani urubyiruko kandi none nugire ngo hasigaye hahira mu bana mani umwana utararangiza na secondaire ugasanga haratse harahiye mani harashya KGL harashya bro harahiye haratogose haratokombera none n'ubushyuhi ubu none muri sama mana we ni izina muri DJ Brian Store harimo ubukingirizo bwinshi uri kumva sibyo byenyine birimo ubu none n'ibiciro narabihananuye byibuze ugize witwaje kwigurira nakabanga ugatware kwaje wenda batagira ngo niko kakuzanye kwa DJ Brian Store ibiciro ni ku butaka ibintu byose birahari ibyo wifuza bira ikindi dukora delivery niba udakeneye kuhagera urampamagara nanjye nkagutangira commande ko hari abandi bantu bakorerayo bakabigufungira neza tukabihereza umumotari akabikuzanira ahantu uri aho waba uri hose muri Kigali mu ntara wenda niho bigoranye urukumva kandi Yesu nadimbamo no mu ntara tuzashyiramo amashami kubera iki se Yesu nadimbamo tuzashyiraho n'amashami no mu ntara cyangwa se mo kimwe ngewe nzaza n'uburabukingirizo bw'ubuntu umuntu uzajya wahanga mwongeze abwe tekinike yagufasha kugira ngo uramira amaniga yose ngewe mani sinkubeshye ugashaka uti tukongeze tangira ubuntu ariko burabukingirizo bw'ubuntu mani ngiye mbona nyira butagize naswaga hako se niburingagara ugiye kwishyura mani ukishyura cyana nase ari turu y'ubuntu Irene ari turu y'ubuntu urarya wenda uri umustar urazirya z'ubuntu abastar z'ubuntu bara turu y'ubuntu ntayo ndarya kuko nk'imvu Nyamirambo imodoka inkwa bitanu gutya 10 bivuze ko nta hari imodoka ngitanywe sasa ni ukuvuga yuko rero nta cy'ubuntu ndabarahirira ukuri yuko ibi nabyo ngiye kubitekerezaho Imana ibimfashemo ngewe ngende nshaka ubukingirizo busabira Irene we ko wenda ubuyizi ubukingirizo busabira bura bw'ubuntu biba bitangira he kuma dispensary he barawutanga naribi nzajya kubushaka mwumva ukuntu nzata umwanya wanjye nkajya kubushaka umuntu ngewe nzabona twite bira mupango nta mugabo afite babana mu nzu ntuzanambwire ngo ngwereze amazi yo kunywa ngo Brian ngiye kubyana shango nta kintu mfite wararanguye none se ncuruzi iki akoshara umuniga ejo bundi waje anyubukingirizo bubiri cyaraho ngaho Brian none tanyagozana na bifuza ngo barambwibye Brian itahire Brian Store ni ukuri hari ibintu byose ese Irene kutagiza guhaha hari izo ni ibiki kutagiza guhaha erega ni kure yaho ntuye urabizi nanone ariko abantu batuye za Kicukiro abantu batuye Gatenga abantu batuye muri iriya area kabisa Kicukiro bajye baza nka diarahahira hehe kataha Kicukiro aha ufite igice cyari kumugurira kamurisha sho mani ka basitara mani mujye muza guhaha mbahereze ibyo ngabura dero nawe akabajya basanga bufate
none nka diyaro banana bumuhera ubuntu ko ni genge akuwa maniga bukura hema ko ngiye aya maniga je man none ikintu kibabaje rero ubona icyana umwana araza akakwikaraga imbere n'ibibuno none afite ukuntu yambikishwa none iyi samaki iri buze kudukoraho ngeje ntabwo nabonye ko nakuye mu mupira ndi kwibyinira nashyuhiwe noneho rero Sirey zo oya Sirey akosha Sirey nazo zazivugaho mane bura naje kumenya ko Sirey zinarenze Sirey ziba zifite isuku abakobwa bita za Sirey nta nubwo ari abasirey imana Sirey ziba zifite agasuku Sirey ziba zimeze neza ahubwo izi nkera izi nkera buheri tubireke tuzayivuga mu kindi kiganiro ikindi kintu we data we kibagiwe we ye baba we wa gatandatu ntago ari ugushya ko ntago byemewe mfite anniversaire y'imyaka 18 inshuti zanjye bavandimwe bantu mu nkunda abanyanga bunda bizwi sese bigiye kubica bantu mu nkunda rwose ni mu gift kwa gatandatu nzabonuje imyaka numva wenda nzabana nujuje n'imyaka mani tuma none ibintu byose mbyemerewe mwamaye gift tanga mumvere mane yawe 0789 177 121 mumvere mane yawe na 07 akose wende ndayukara zono yindi ndayibagiwe irabaye mu gift kumva aba diaspora n'abataga gift aba diaspora inshuti zanjye kwa gatandatu zabonuje imyaka 18 nzaba nemerewe gusubiza ibintu byose nshaka ibyo nari narahishe byose nzabishyira ku karubanda kwa gatandatu nuvuga ngo nyuma yo kwa gatandatu Irene nunambura hano mu kiganiro nzaba neruye nabya bindi byose uzabivuga nibyo nahishe ibi byose abakobwa rwo bikora muri Kigali Irene buretse tuzakora ikiganiro nsigaye naragunduye ibindi bintu abakobwa sigaye bakora urukumva kwaje n'abahungu nzabishyira hanze ngiye ibanga nicyo niba ibyo bintu rero kubikubaza uyu ngubu mbikubaza nyuma yo kwa gatandatu kandi mwumve ngo nibwo nzaba nemerewe noneho kuvuga ntago uvuga ntago mvuga ubusuravuga ntago mvuga ubwo ntago mvuga ibaze rono nimba ubwo butavuga se nimvuga gusa nukuri mu mbabare muze guhaha abantu baturi hari ahantu Irene baje baza guhahira hari iwacu turabahendurira harimo abantu babifashamo waza ukagura icyo kunywa ibintu byose ubu none batugabanyirije amasaha weraje no gutasa 12 mujye muza kare cyangwa se mumbwire ibintu babibazanira ahantu muri nuko gahunda zimeze futiraje nago aha karahinduranya ko ega jabara we ngwino mujyane ako asoro bibona mari bariho neza Brian we katisha imodoka hano umushyiremo ariko se umushyiramo iki guma aho ngaho ntago yogeje wa mugani ngwino mujyane n'amaguru ntago yogeje ako none reba umuntu ubusha kumfata oya reba umuntu ubusha ko reka iby'imodoka reba na izina ry'Imana bari kirucije Imana ese nona wagarana Irene aba ari ukubona wenyine mani zinkubeshye mani ngi ubuzima bwarandyo igenderesha shaka ngize ukuri uri zaduhuza ubutaha warakize koko ya ba sa ese wanadusuhuje kuri kwiruka kandi wambaye neza saza none ubuje gutwara Brian atantwara ariko mwigendere sabandi mukanya nibanzanye ari retour ari hazi imodoka imwe baza ngo tugiye mu gihe kuri ranch ari kigaka cyesera ugiye kuri ranch igendere ako mana we mana uhimbazwe umbega ntago nakikoze ikiryo cyahudu reka ubu ngiye kuri ranch man seriveri zinshima muri tachi utanagira ngo ngiye muri ranch ahantu haciritse bro si mu Kagero wati
ugiye mani ubu mba njyana ubu ndahitamo yego cyangwa se iniga yanjye ivuge ati turarira ahangaha mani ndashimira Imana hasi no hejuru niba hari umuntu ubayeho neza ndimo kandi kubera Imana nta bintu by'ibidanje nifitiye ariko duke mfite do gendere Shabriya noneho akidundo buhagaze cyokoze cyamamare urakibona ngicyo sha ayo igendere sha ranch se ni ibiki The Choice Live.